sangiza magambo wi ikorwa byose biri buze gukorerwa hano data buze ko ari ngenza hagarara hina hangaha maze bashitsi beza rero murakaza mbyeyi muri iki gitaramo cyacu cy'umuryango nuko bisanzwe bimenyewe ko iyo bigeze matariki nkaya umuryango ongera guterana kugira ngo turebe ibyo tumaze kugeraho nk'umuryango maze bikaduha gukomeza gutegura neza ibizakurikira mu mwaka utaha ikaba n'impamvu nyamukuru yaduteranirije hano kugira ngo murabisobanukiwe neza mwamaze kubyumva ko ari cyo kizaba kigenderewe kuri uyu munsi data rero uti hazaza abashyitsi bagera hino aha ngaha ikizabanza ari ukubanza tukavuga izina ry'imana kuko igitaramo icyo ari cyo cyose gitangiye kitavuze izina ry'imana kiragwabira munyemerere Yesu maze twinginga Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none tubabarire ibicumuro byacu nk'uko na none rero nyagasani komeza ubane natwe no muri ibi bihe byose naye masaha tugiye kuganiriraho kandi nyagasani bagutumye ngo uzubane natwe abashyitsi babanyuraga mu rugendo nta nkomyi bagize kugeza bageze muri ingando natwe kandi twabaye muri ingando twagushimiye ubuntu twatugiriye none rero nyagasani Yezu amagambo tugiye kuganirira hano muri ingando aba ari wowe nyagasani byose biturukaho kuko ni wagize uti ngiye nzira y'ukuri n'ubugingo none rero nyagasani abashyitsi twari dutegereje baje batugezeho nta kitaza bagize baze kumba hafi kugira ngo tubanze tujye no muri icyo cyiciro cy'amazimano burya ngo hari abantu benshi baba batazi icyo umuntu mupfana n'umuhogo rero tugiye kureba ese umuntu mupfana iki n'umuhogo abika mbere baze kumva hafi kugira ngo icyo kize kugenda neza
Kare ku mutima gire nimba ni wabo bajya bajirwa uko twe turahiga kandi ikabimpamvu tunongera tukicara ku muryango dutarame tuganire murakaza nyako ha nya muryango kabone intore y'umuryango wa mutuganye zaki biriwe neza Turabasuhuje mwese nk'umuryango twaje tugana mugira amahoro. Uyu muryango rero wiciye ahangaha ni umuryango watoranijwe intore z'umuryango ntabwo twari turi umuryango mugari ni umuryango wa Rukakaza Theoneste. Tukaba twaje rero tubagana ariko gusanzwe ubizi ntabwo umuco umubyeyi wacu yadutoje Rukakaza ntabwo tujya tugera mu rugo rwanyu imbokoboko tuza twitwaje ntabwo ari intwari kugirira nabi ahubwo ni wa muco wacu twageraga iwawe tukaza tukuzaniye uburyo ubuki twari dusanzwe dusangira urabizi neza umuryango Rukakaza n'uwawe n'ubundi ntabwo yagira iwawe atakuzaniye ubuki ukunda kandi ujya gusangira uvuge neza rero urakoze cyane mu by'ukuri bwana Karemera akareba umuryango Rukakaza n'ubundi abantu basanzwe yewe uyu munsi mwari muje musanga bari muri kandi bariyo bizajya kugora neza ariko si none usanze twicaye bose ni cyo kibazo twarimo urakoze cyane urumva rero urumva rero ki karamedali iyo ni intwererano iyo ni intwererano urakoze cyane bisaba rero ko wanyemerera nagira ijambo bagezaho Rukakaza bose nibo munyemererane tubaganire mwana Karemera rwose nisanga urumva ntabwo tukurira aha rwose n'iwawe turasanganywe ntabwo wadusaba umwanya w'ijambo umva umwanya n'uwanyu banyamuryango turushimire umuryango uhagarariye natinze mu magambo zaki urugo dusanzwe tugendamo sibwo bwa mbere tuje mbere ahangaha twaje muri uru rugo tubasaba urukundo baratubwira muti nyamuneka nimba mugenzwa n'urukundo ntitwabimira ahubwo tuti rero
uratubwira muti mugende muzagaruke ariko bigeze baturaza urukundo rugera ku ngingo yo kubenga ku mugeni muri uru rugo nabwo ntitwacecetse twaraje tubabwira ko hari umugeni twabengutse mu muryango wanyu turaza dusaba irembo ry'umugeni irembo ry'umugeni muritwemerera mudusasira n'ikirago nyuma yaho maze kunyemerera irembo ubwo naje mbasaba umugeni kumugaragara muri imiryango migari yateranye nabwo umugeni muramuduha ndetse bigezaho naho basaba kumpekera rwose niba atindiganyije warampekeye umugeni ndamufite ariko hari amasezerano twari twagiranye ntigeze nuzuza ariko kubera ko wambereye inyangamugayo abanyamuryango ugende ubabwire barebe inyana nziza ikwira umugeni wambaye iki cyatuzinduye twaje tuje kumushyikiriza inkwano no kugira ngo duhuze amasezerano twagiranye amasezerano rero twagiranye niyo twaje kuyuza tuzanye inkwano ndumva ijambo nyamukuru ari urakoze se Kuzaniye imbere ya Nihanga. Ni rero ijya Gisaka. Iyo ni ubuki. Ariko mba ni urutare. Urutare. Hari impangaza n'urutare. N'urutare. Ni urutare. Murakoze cyane bagutumye. Nama ngo wese bumereriza zo ngo wese aye kuninga we shirini mani rongo ngo wese aye kuninga we izacu nokondo Iraneza naruvera baraza huye tirachote parahinwe tiratash baracaniye tiratuje zanivyanzi tuti kamenyirinya bana mata meze zikunde cyarire tirinya bana mata meze mucani bibukunde wehenyirinya Salamata mezenya, ozi dihiri jisaram uyeyirinya. Salamata mezenya, o nirane, nirane sa naruvera, barata huye zirashuti, barahito ye zirachashi, barachami ye ziratuche, zanis, ozi kame, jiwe, kundina weshi, maniru. Si chankungu kunengawe enkungu yabugondo kunengawe esontesku
Munyikirize nimba mwari udakundi nka ninde kundi nka we iyo ziri mumana kundi nka we zikumeriza zo kundi nka we ziri himbyeyi aye kundi nka we kundi nka we chiri mbandiru kundi nka we ikirere inzinga z'imigongo miremire izanka zizira indwara maze mukunde mbabwira amazina yazo mbere yo kuyavuga munyemerere mbanze mbibwire kuvuga amazina y'inkuti ivuze bitira amazinda n'ikirima buhungiro bwo bita nihira bya rumba rwa rusero ndazerera kwibera ndimo ndatangwa batanatse mu gitaramo bataranira ngo badatana batuje badatangwana ni batatu tetera rwa baro gutera amazinda ngo ndabatabaraho nataramire ntaro ndumutenda tenesh nyambati bacu zirakumera kwihanika nahaciye imigarije nabaragije na ntibagije ne bwana cyakwe no mu buganza amahoro muhaga basaza banga birafashe mugo no murera bari bana nagorora imbago bago bivuga imyato bati dore ngo yuriturubere intora cyenye hinda tsobetse bwo bikugucu mu mugara bikanda kandi ntori ntari ntoragura bagiye ni twakire mu buhonyo abashyinka mu bakabyara kigali neza nayo huye kugacyami cyamuka ni bo nishaka kugahingira himba ruhura n'abakobwa barereba barateba cyane ese bakobwa muraho cyane bati nka iwawe twahibonye natwe twifuza kurongorwa narababwira nti mugenda musenge musabe imana namwe izabagabira abagabo dore wacu ntawikosha kirazira kikaziririza yanze kubanyamurimbirwa n'abashumba banyamaga wangeriwe ngizaririmbirwa n'abashumba b'iwacu kumukunda nkutuzi inyana zinkesha zitemeje imigongo za nyina zigahera heza kubigira yanze kurishiriza mu bihuru ngo ibihunyira bitazayihumira yanga kurishiriza mu rutoki ngo intonyanga zitazayitonyangira ihitamo kurishiriza iruhande rwa paruwasi ngo nicumura padiri azayisabira amasakaramentu mashyinga mu kabyara Pero kureshe kukainga kamugibwa kure nageze neso musokongere nyiragasegereza hasi no mukuru kurero no mugongo ikabarutimira rw'imparaga impambara zatashye mu mbere pero ko rero ngoraga rwose yagiraga ikiga kubita hasi kinonikese migendo ngo nange nkizirwa ngiranye buga ubwiritse uko kumutima rwose mukuru za nyamyamibwa muzo turo rw'itarakazi na wayi pure nibe mu ngati heta ha yapogiriza kuruhira ikabarushije rwose cyubura abana rwambara gutse no gute turazi nkamire igihe bindi bikabamagana ntubikeke kari byi icyarushengura kirashika akabiki imikwande taturanye nabyo nyarushyagara sizi nyuko bimutemera gakiro y'umwaka amenye kugeza iri ku bubiri hari nikirirwa ku ntego umugabo ukunda gukora ngo intombe nazi kabanye mu mutima hari icyo twasema cyo hari icyo kimuri bisita hari cyarahiye kwitera ubuse n'umukiro ndi muno nyirayo ikota ni buriza ntiyagwa biza makunza amacumi yatumye juru yatetse ndetse turwe no ukamaze kuzimba yatirayo makane yamanutse gana mu buriza nubwo yini yahatinda ikora niba kwa murukari harara kabi wayikoye ntasumba kazi ntabyara nkurikira zira rwagitinga rwagitinga bavuga bazina y'inka bwakira bugacya
maze muze kunyemerera ntambuke ntambukanishe manisheja ngane rwagitinywa ngane ndende mubahizi ndazangira ni dikirima cyangwa mbanire yabita nihira byo rumba rwa rusero dasiri nakubire nkuko nayitangiye mbabwira ndazangira nti mbe nkubito yimanzirwa mu mutaramye anyi hanangiriza cyane tutaza ku mugiye mu gikari nk'abantu mu mugende aho datambi huyo munyemerere mukeze akiriye huyo hari mutwatsi dutatu akambere ni umushishira uzatuma inyambo zigomba gushisha akandi ni umukundo uzatsura urukundo mu muryango akandi ni umuhurura uzatuma aho abakobwa b'imiryango bombi babonaniye n'abasore bacu babahururira ibintu bigeze yarakoze cyane Maze gemerere mbanze nshyitse ubutumwa mubyeyi mwiza uti Cyirima aho utaramujye wakora ikimenyetso bati uze kugera aze kubona ko wataramye neza yaba tutizera Imana n'umwami wacu nakihandagaza avuga ko abashumba w'inka bakibatumbora ariko wa munsi avukira mu kiraro cy'inka byabyaha byo kubonesha gucukura ibijumba muri runonko z'abandi byahise rwose bibabarirwa nkorere mu ruhanga mubyeyi umpesha umugisha iyo ukozeho n'amagambo ariyongera burya aza kugendera neza murakoze cyane umwanya w'impano muraza kunyemerera rero uri mu mujishi w'impano zo ku muryango wa musore w'ikema yateguriye umuryango wamubyariye umukunzi ambe hafi kugira ngo tubanze tugere kuri uwo mwanya wo gutanga impano maze nako tuze kukageraho ugize neza Data mwiza rero noneho imwanya naza kubemerera mukongera mukaganira n'indende mu bahizi dore umutaga wari utabaye muto mutaganira wabuka kaza twishimye uburyo mwatwakiriye ariko si uyu munsi wonyine n'igihe cyane kuko noneho n'umuryango twateguye bateguye
inzoga yo kugushimira. Shira inzoga yo kugushimira byiza n'ineza mwatumiye mubihekera kandi ukaba umwe mukwakiriye impano ariko arasize. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Ukumira amashyi. Kandi umunsi w'ikiruhuko. Ndi kumwe n'ababyeyi bakuze n'abasaza kandi hari umuryango mugari twasize inyuma ugomba kubagezaho amagenzi yacu. Ndagusaba rero mu ndebe rutabando dusubize iwacu mu muryango tubagezeho ibyiza twaganiriye hano muri uru rugo rwacu kandi kuko n'amasaha muzi ko n'ubuyobozi bwacu busaba ko tugomba kugenda hakiri kare. Murakoze rero mugire ibihe byiza bashimiye uburyo mwatanze mwiza muze kunyemerera wenda. Bye.